Haleluya. Mwami Yesu nashimwe. Amazina yanjye nitwa Adolphe Ndagijimana. Nakiriye Yesu kandi mwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Naramwemeye mu buzima bwanjye kandi mwemera nk'umwami ndetse mwemera nk'umukiza. Muri jyewe niwe bugingo, muri jyewe niwe mahoro, muri jyewe niwe buzima, muri jyewe niwe byose, kandi muri jyewe niwe kubaho. Yesu nakiriye nkamwakira nk'umwami, kandi ubwami bwe nasanze ari bwo bwami bwonyine buhoraho iteka ryose. Nyamara nasanze ubwami bwe atari ubwa hano mu isi, ahubwo ubwami bwe butwarira mu mitima y'abantu bamwemeye, bakamwizera, bakemera guhinduka igihugu, nawe akaba umwami w'icyo gihugu. Ariko ntabwo biciraho, kuko ubu bwami ari ubwami bwaguka, akaba ari ubwami bukura, ndetse mu gihe kigiye kuza akaba ari ubwami buzategeka indi si atari iyi ngiyi. Cyane ko iyi si turimo, iyi si tuvuga, ntabwo ariyo si Imana yaremeye abantu kubamo, ahubwo iyi ni isi yaremwe n'abantu. Bayikora uko bashaka, bayishyiramo amategeko yabo, bayitegeka uko babyumva, babigenza uko babyifuza. Ariko mu by'ukuri kwifuza kwabo, imikorere yabo, imigenzereze yabo ntaho bihuriye n'ubushake bw'Imana, ntaho bihuriye n'iby'Imana. Ariyo mpamvu Yesu yigeze kuvuga ngo abamwemeye bakamwakira ngo n'isi ntibyari bikwiriye ko bayibamo. Aravuga ngo ariko ntabwo adusabiye ngo tuyikurwemo, ngo ahubwo aradusabiye ngo tuyirindirwemo. Rero iyi si turimo ntabwo ari iyo tugomba guturamo, ahubwo tuyirindiwemo kugeza igihe cyateganyijwe, kugeza igihe iyi ngiyi turimo yategekewe. Ariko igihe cyayo nikigera, igihe cyayo nikirangira, izazingwa nk'urupapuro, izakurwaho, ahubwo haza indi si nshya itazababwamo na buri wese, ahubwo izababwamo na ba bandi abo Yesaya yavuze ngo hazabaho inzira nyabagendwa. Aravuga ngo abanduye imitima ntabwo bazayinyuramo. Aravuga ngo ariko abagenzi naho baba ari abaswa ntabwo bazayiyoba. Haleluya. Abo nibo bazaba muri ya si nshya, abo nibo bazabana n'Imana iteka ryose, abo nibo bazabana na Kristo akaba umwami wabo, nabo bakaba abatware mu ngoma y'umwami witwa Kristo. Ubwo ni ubwami butazababwamo na kudeta, ubwo ni ubwami butazababwamo n'indwara, ubwo ni ubwami butazinjirwamo n'urupfu, ubwo ni ubwami butazagerwamo n'amarira, ni ubwami agahinda katazabona umwanya, ni ubwami abazabubamo bazaba banezerewe. Nta guteka bizongera kubaho, nta kujya guhaha bizongera kubaho, nta mangazini azaba ahari, nta mukire nta n'umukene bazaba bahari, nta nsuzugurwa nta n'umunyacyubahiro uzaba uhari. Oh haleluya. Nta joro nta n'amanywa bizaba bihari, nta mvura nta n'izuba bizaba bihari. Yo ni ubwami bw'umwami witwa Kristo. Uwaje mu isi ari umwana w'Imana akaba n'umwana w'umuntu. Abamwemeye bakizera izina rye, abo bamwakiriye, nibo bazaba mu bwami bwe, nibo bazaba abantu be, nibo bazaba ubwoko bwe, nawe akaba Imana yabo, akaba umwami wabo.
akaba umukiza wabo, akaba umurengezi wabo, akaba umutabazi wabo, akaba byose kuri bo. Ngo tuzamubera abahungu n'abakobwa, nawe azatubera data. Tuzamubera ubwoko, nawe azatubera Imana. Izina rye nirishimwe kandi izina rye nirihimbazwe. Rero ndagira ngo tuvuge kuri uyu Yesu, hanyuma tuvuge ikintu kimwe mu bimuranga kandi ari nacyo dushakaho. Dukunda kuvuga ijambo ryitwa urukundo. Abantu benshi bararivuga, abaririmbyi, abaruzi n'abataruzi, niyo ntero ni nayo nyikirizo. Indirimbo ziriho 99 banza n'ibice 99% zivuga urukundo, ariko urukundo zivuga kubera ko abaziririmba ntarwo bagira, abaziririmba bakaba bataruzi, n'urukundo bavuga ruhora ari urukundo rudashyitse, ruhora ari urukundo rudafatika, ruhora ari urukundo rudashinga, ruhora ari urukundo rutagira aho ruva, rutagira n'aho rujya, rutagira icyo rwigisha, rutagira n'icyo rumarira abantu. Reka tuganire urukundo. Twihute dusome mu gitabo cya Yohana ubutumwa bwiza ibice 3, dusome umurongo wa 16. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Umurongo wa 17. Kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi w'iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. 18. Umwizera ntacirwaho iteka, utamwizera amaze kuricirwaho, kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. 19. Uko gucirwaho iteka nuko umucyo waje mu isi, abantu bagakunda umwijima kuwurutisha umucyo, babitewe nuko ibyo bakora ari bibi. Imana dufashe cyane, kandi umwami Yesu arushaho kutugirira neza. Twari dutangiye kuvuga ku ijambo ryitwa urukundo. Abantu benshi iyo bavuga urukundo, cyane cyane urukundo rw'Imana, tuvuga ko Imana idukunda, ndetse aho hantu turahatinda cyane. Umuntu wese akubwira uburyo Imana imukunda, uyizi, utayizi, uyemera n'utayemera, uyikunda n'utayikunda. Iyo ageze aho biri ngombwa ko avuga Imana, akubwira ko Imana imukunda. Yewe n'abakinnyi b'umupira ku isi yose, iyo babajije icyatumye batsinda, bakubwira ko ari Imana. Abaririmbyi bakakubwira ko ari Imana. Abatoza b'imikino itandukanye, iyo babaza uko bateguye imikino yabo, bakubwira ko biteguye, bakakubwira ko abakinnyi babo bameze neza, ariko kandi bakakubwira ko Imana nibishaka bari buze gutsinda. Ariko ukagira ngo iyo Mana irareba uruhande rumwe, hanyuma urundi ruhande irwange. Nyamara uko bagiye gukina, buri wese aba yavuze ko Imana iza kuba mu ruhande rwe. Nuko ngurwo urukundo abantu bavuga, ngurwo urukundo abisi bavuga. Buri wese agerageza kurushaka no kurubona mu rwe ruhande, ariko jyewe ntabwo ari rwo rukundo nje kuvuga, ntabwo ari rwo rukundo nshaka ko tuganira. Urukundo nshaka ko tuganira ntabwo ari urukundo abahungu bakunda abakobwa, ntabwo ari urukundo abakobwa bakunda abahungu, yewe nta nubwo ari urukundo abagore n'abagabo bakundana, ntabwo ari urukundo ababyeyi bakunda abana babo, nta nubwo ari urukundo abana bakunda ababyeyi. Ni urukundo Imana ikunda umuntu. Uru rukundo nubwo nsomye aya magambo yo mu gitabo cya Yohana, ariko ntabwo uru rukundo rw'Imana rutangirira mu gitabo cya Yohana. Iyo dusomye igitabo cy'Itangiriro n'igice cya 1 n'umurongo wa 26, tubona uburyo Imana ngo ubwayo yagambiriye umuntu atari yabaho.
igitekerezo cy'uko umuntu yabaho kitari cyaza, ahubwo tubona uburyo Imana yagize icyo gitekerezo ubwayo ngo iribwira ngo reka tureme umuntu, uyu muntu ase natwe, uyu muntu agira ishusho yacu. Hanyuma iyo ugeze ku murongo wa 27 w'icyo gice cya mbere ho akavuga ngo afite ishusho y'Imana, umugabo n'umugore niko yabaremye. Yesu ashimwe cyane. Imana ikunda umuntu atari yabaho. Mu rukundo rwayo Imana irema umuntu. Mu rukundo rwayo Imana ifata ishusho yayo iyiha umuntu. Mu rukundo rwayo Imana ifata isura yayo iyiha umuntu. Mu rukundo rwayo Imana ifata ku butware bwayo ibuha umuntu. Mu rukundo rwayo Imana n'umuntu baragabana. Iravuga iti ngewe nzatwara ijuru n'ibiririmo, hanyuma nawe muntu utwara isi n'ibiyirimo, hanyuma ngewe nawe tujye tuganira iby'ubutware bwacu. Nguko uko Adamu na Eva babayeho muri Edeni. Babaho basurwa n'Imana ngo mu gihe cy'amafu ya ni munsi. Imana nk'umutware, Imana nk'umuremyi, ikaza gusura umuntu witwa Adamu n'umugore we witwa Eva, ngo bakicara bakaganira iby'ubutware bwabo. Imana ikabaganiriza iby'ubutware bwayo mu ijuru, Adamu na Eva bakayiganiriza iby'ubutware bwabo mu isi. Yesu ashimwe cyane. Bukeye barayihemukira, barayigambanira, bifatanya n'umwanzi wayo, barayisuzugura ndetse barayisuzuguza kugeza na bugingo n'ubu niko tukibikora. Imana itubabarire cyane. Kubera ko Imana yakunze umuntu, ntabwo yigeze yica Adamu na Eva ubwo bari bamaze kuyihemukira no kuyigambanira. Mwumva uburyo urukundo rwayo rukomeye. Iremye umuntu imwitekerereje, iremye umuntu imugambiriye, yiremeye umuntu kubw'ubuntu bwayo no kubw'ubushake bwayo. Hanyuma uyu muntu arayigandiye, arayigomeye, arayisuzuguye, arayisuzuguje, yifatanyije n'umwanzi wayo w'ibihe byose. Imana irarenga imugirira imbabazi, kandi imugirira imbabazi atazisabye, kuko iyo usomye ibice 3 by'igitabo cy'Itangiriro, ubwo Imana yasangaga bihishe, nta na hamwe tubona ko ari Adamu ntiyigeze asaba imbabazi, ari Eva ntabwo yigeze asaba imbabazi. Ariko Imana irabareba, irabahana, ibahana ibihano bikwiranye n'icyo bari bakoze, ariko ntabwo yigeze ibica, ahubwo ibashyira hanze y'ingobyi. Nabwo Bibiliya itubwira impamvu yabashyize hanze y'ingobyi, ngo kugira ngo batazaramburira ukuboko kwayo bakarya ku rubuto rw'igiti cy'ubugingo, bakarama iteka kandi baramiye mu byaha. Wumva urukundo rwayo. N'ubundi yanga ko umuntu aramira mu byaha, kuko ikimara kubona ko bakoze icyo ngicyo yahise igambirira kuzacungura umwana w'umuntu. N'urugendo rurerure ntari buze kwinjiramo. Uru rugendo nzarugarukaho ubwo nzaba ndi kwigisha ubwami bwa Babiloni cyangwa se umwuka wa Babiloni. Muri urwo rugendo rurerure abantu banyuze kuri, bateye intambwe nyinshi, bakoze urugendo rurerure kugeza aho tugeze aha ngaha, kugira ngo bajye kure y'Imana. Igihe kirashira, ikindi kirataha. Imana igerageza gusana ubumwe bwayo n'umuntu, umuntu arayinanira. Imana igerageza gusana urukundo rwayo n'umuntu, umuntu arayinanira. Imana igerageza gusana imibanire yayo n'umuntu, umuntu arayinanira. Kayini yica Abeli, isi ya mbere baranga bagomera Imana. Imana kubera ko yakunze umuntu ibashyiriraho inkuge kugira ngo byibuze abantu bahungire mu nkuge be kwicwa n'umwuzure. Abantu banga guhunga, inyamaswa zirarenga zirahunga. Sodomu n'i Gomora yohereza abamarayika kugira ngo bababurire abantu b'i Sodomu n'i Gomora bave mu byo bari barimo. Ab'i Sodomu n'i Gomora barabyanga kugeza ubwo umuriro batwika. Itoranya Aburahamu, imuha urubyaro rumukomokaho, irukura mu Egiputa ariyo irwikuriyeyo, irabazana ngo ibahe igihugu yasezeranyije sekuruza Aburahamu. Mu nzira barayinanira, barimbukira mu nzira, kugeza ubwo mu bari barengeje imyaka 20 ubwo bavaga mu Egiputa hasigaye 2, abandi bose
binjiye mu gihugu cy'isezerano ni abahagurutse mu Egiputa bari munsi y'imyaka 20, ariko n'ubundi ntabwo birumvikana ko abo yarimbuye ntabwo yigeze barimburana n'urubyaro rwabo, kuko n'ubundi yari ikeneye urubyaro rw'abayubaha ko batura mu isi. Ishyiraho amategeko, aba ni abantu barayagandira. Aha dusomye rero icyiciro cya nyuma, Imana iravuga iti ntacyo, noneho reka jyewe ubwanjye niyizire. Imana yambara umubiri, iza mu izina rya Yesu, yambara umubiri witwa Yesu, iwita Yesu. Imana yinjira mu nda y'umugore, itura mu nda y'umugore amezi 9. Imana iravuka, ivukana umubiri, ivuka yambaye umubiri witwa Yesu, ibyarwa n'umugore kugira ngo yambare umubiri, ihinduka umuntu. Niho dusomye ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Yesu ashimwe cyane. Umurongo wa 17 uratubwiye ngo ntabwo yatumye umwana wayo gucira abari mu isi w'iteka, ahubwo yamwohereje kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. N'ubundi gahunda y'Imana, umugambi w'Imana, urukundo rw'Imana rwari rukiri ku gukiza umuntu. Icyo umuntu yakoze ntabwo mukize. Icyo umuntu yakoze, yafashe wa mwana w'Imana, umwimana yohereje, naravuga ati noneho ahubwo reka nkwereke. Wavugaga yuko twakugandiye, wavugaga ko twaguhemukiye, wavugaga yuko twakugomeye, wavugaga ko twifatanyije n'umwanzi wawe, ahubwo none reka tukwereke yuko uretse no kwifatanya n'umwanzi wawe, ahubwo natwe ubwacu turi abanzi bawe. Bafata umwana w'Imana bamushyira ku giti, baramubamba, baramwica, arapfa, baramuhamba, arazuka. Umwana w'umuntu na shebuja Satani bazabona ishyano ngo mare kuzuka. Umwana w'umuntu aravuga ati ntacyo, ubwo tutakikubonye ngo twongere tukwice, icyo tugiye gukora ni kimwe, ntabwo wazutse abigishwa bawe bakwibye, natwe tugiye kwamamaza ko abigishwa bawe bakwibye. Na bugingo n'ubu ngo hariho impaka ngo zuko yaba atarazutse. Kubyemera n'uburenganzira bw'ababyemera, no kutabyemera n'uburenganzira bw'abatabyemera. Ubundi urubanza rusigaye rugiye kuza ruzakemura byinshi mu byo twebwe tutabasha gukemura kano kanya. Gusa Imana yakunze abari mu isi cyane, bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka. Ndi ku rukundo rw'Imana natekereje cyane uburyo Imana yakunze umugabo witwa Aburahamu, mwene data akaba na sogokuruza mu bizera. Aburahamu Imana yamukunze atari yabaho. Imana igena ko hagomba kuvuka umuntu witwa Aburahamu, akavukira mu rugo rw'umugabo witwa Tera muri Uri y'Abakaludaya. Aburahamu aravuka ngo yigire ijuru. Amaze gushaka, Imana iramwiyereka, Imana iramusanga, Imana iramuhamagara. Iyo bigeze kuri ingingo yo guhamagarwa kwa Aburahamu, nawe ndamukunda cyane. Nta hantu na hamwe Bibiliya itwereka ko Aburahamu yaba yaragiye impaka n'ijwi yumvishije, kandi nta na hamwe Bibiliya itubwira ko Imana yamwiyeretse ngo bavugane barebana byibuze nk'uko Mose yayibonye. Oya, ahubwo biratubwira ngo Aburahamu yumvishije ijwi rimuhamagara, ramubwira ngo Aburahamu haguruka, va muri Uri y'Abakaludaya. Igihe cyose uzabona aho Aburahamu yavuganaga n'Imana, uzasanga nta na hamwe uzasanga Aburahamu yaragiye impaka n'Imana. Namubwira ngo haguruka, va mu rugo rwa so, va mu gihugu cy'iwanyu, sohoka mu muryango w'iwanyu, hanyuma uzunkurikire, tugende mu gihugu nzakwereka. Mwite kandi nunkurikira tukajyana, nzaguhindura ubwoko bukomeye, muri wowe nzaguhindura ubwoko bukomeye. Baragenda, Imana imaze kumwishimira,
irongera imumenera ibanga ku byo yari yagambiriye kumubwira. Iramubwira iti rega rambura amaso urebe, imwereka igihugu. Iramubwira iti iki gihugu cyose uko ukireba nzagiha urubyaro ruzagukomokaho. Aburahamu aragenda, nawe yanyuze inzira ndende. Iyo usomye urugendo rwa Aburahamu uzabona ko ntabwo iminsi yo kubaho ko yamworoheye, ariko Bibiliya izatubwira ko kimwe mu bintu byamugoye yamaze imyaka 100 atari yabona umwana. Umugore wagize imyaka 90 nta mwana bafite. Iyo ngeze aha njya nibaza, nkumva nabaza n'unyumva wese, ninde muntu ushobora gutekereza ko umukecuru w'imyaka 90 ashobora gutwita akabyara? Ninde muntu ushobora gutekereza ko umusaza w'imyaka 100 n'umukecuru we w'imyaka 90 bombi bashobora kubyara, bakabyara umwana akaba muzima? Ariko kubw'urukundo rw'Imana, Imana n'ubundi irema abantu, n'ubundi yaremye umuntu imukuye mu busa bwitwa umukungugu, irongera n'ubundi ifata umwana imubumbira mu busa. Reka mvuge ngo ni ubusa kubera ko umukecuru w'imyaka 90 muri we haba harimo ubusa. None se bamenopoza bageze ku myaka ingahe? Icyo twita gucura, bacura hashize igihe kingana iki? Ni ukuvuga ngo niba yari yaracuze atinze, byibuze yari amaze imyaka 40 acuze, bivuga ngo mu nda ye harimo ubusa, nta kintu cyari kirimo. Ariko Imana iraza yinjira muri yandi irimo ubusa, ibombabombiramo umwana. Iyanda y'umukecuru w'imyaka 90 itwara umwana amezi 9. Ntabwo Bibiliya itubwira ko uyu mwana yaba yaravutse adashyitse. Bibiliya itwereka ko Isaka yavutse ari umwana ushyitse. Yewe niba ugira ngo ndakubeshya, na nyir'ubwite yumva inkuru z'uko ashobora gutwita akabyara, Bibiliya iravuga ngo nawe ubwe yarabisetse, kuko yarazi ko bidashoboka. Icyatumye bishoboka ni iki? Ese nuko Aburahamu yizeraga cyane akizera ko Sara w'imyaka 90 yatwita akabyara? Ntabwo ariko Bibiliya itubwira. Ese nuko Sara yizeraga cyane akaba yarizeraga yuko Imana ishobora byose no mu myaka 90 yamuha umwana? Ntabwo ariko Bibiliya itubwira, kuko Sara yaza kubyizera ntabwo aba yarashoye Aburahamu kujya kuryamana n'umuja we Hagari, ahubwo aba yarategereje. Ariko kikwereka ko nabo ubwabo bari baratakaje icyizere, nabo ubwabo bari bazi ko bidashoboka. Nuko Sara ubwe ari we wohereje Aburahamu kujya kuryamana n'umuja we. Nanjye naringiye kuvuga umujakazi nk'abandi bantu bose batazi Ikinyarwanda. Umujakazi ntabaho, habaho umuja hakabaho n'umugaragu. Nuko Sara yohereza umugabo we kujya kuryamana n'umuja we witwa Hagari. Urukundo rw'Imana ruraza rwinjira mu nda ya Sara, rubumbira umwana mu nda y'umukecuru w'imyaka 90. Iyo nda ibyara umwana nyuma y'amezi 9, kandi uyu mwana avuka ari muzima. Aha hantu ngeze ndagira ngo buri muntu wese uzumva iyi nkuru, umuntu wese uzumva aya magambo, cyangwa se umuntu wese uzumva iki kiganiro cyangwa se iyi nyigisho, azambabarira aha hantu ahatega amatwi neza. Haciye igihe kitari kinini, Imana iza gupima ngo irebe ko urukundo yakunze Aburahamu rwaba rungana n'urukundo Aburahamu akunda Imana. Imana iragaruka iramubwira iti, Aburahamu nshuti yanjye uraho? Aburahamu ati, uraho Nyagasani Uwiteka Imana nyiribihe kandi nyiringabo nyiringoma, wowe byiringiro ukaba n'agakiza kanjye. Imana iramubwira iti, rero nari nzindutse nje kugusura no kugusuhuza, ariko hari n'icyo nashakaga ko wankorera. Aburahamu atese nyaguhora ku ngoma, niki nagukorera ngo ngikore? Uwiteka Imana aramubwira ati, wa muhungu wawe ukunda cyane,
nagiraga ngo urebe ukuntu wahaguruka ujye kumuntambiraho igitambo cyoswa. Ntabwo Imana yigeze isezeranya Aburahamu ngo numuntambira nzaguha undi. Aburahamu ntabwo yari yaribagiwe ko Imana yamubwiye ko uwo mwana imuhaye ari we uzazungura ibye. Aburahamu ntabwo yigeze ajya kubaza Imana niba Imana yisubiye ikaba itakimuhaye wo kuzungura ibye, niba bizazungurwa na Elezeri umwana w'umugaragu we. Oya, ahubwo Aburahamu yaravuze ati Uwiteka Nyiringabo niwe wamumpaye mu rukundo rwawe, none n'ubundi ni wowe umunsabye mu rukundo rwawe. Mu gitondo uyu mwana ndamukuzanira kandi ndamugutambira nk'uko bishatse nyaguhoraho. Aburahamu arabyuka mu gitondo, ashyira amatandiko ku ndogobe, ahamagara abagaragu be, bashyira inkwi ku ndogobe, ashyiraho umuhungu we n'abagaragu baragenda ngo bagere munsi y'umusozi witwa Moriya. Abwira abagaragu n'indogobe ngo nibasigaraho. Afata za nkwa zikorera umuhungu, hanyuma we n'umuhungu barazamuka. Umwana kugira ngo nawe asonge se, atese data ku inkwi mbona tuzifite, tukaba dufite n'umuriro, akaba nta gitambo, igitambo cyo kiri. Aburahamu ntabwo nzi imbaraga z'umutima yasubizanyije uko zanganaga, ntabwo nzi amagambo yamubwiye aho yaba yarayakuye, ariko aramusubiza, aramubwira ngo wowe reka tugende, Uwiteka ari bwishakira igitambo. Ariko mu mutima we, njya mvuga ngo banza mu mutima we byarakekaga, ubanza byarakeretaga, byari bimeze nk'umuntu wariye ibitsinsi by'amateke bibisi bidahiye bitanatogosheje. Mwami Yesu adufashe cyane. Aburahamu arazamuka. Icyo Imana yashakaga kureba urukundo Aburahamu akunda Imana uko rungana. Imana isanga urukundo yakunze Aburahamu rungana n'urukundo Aburahamu akunda Imana. Uwiteka abwira Aburahamu ati hoya, hagarikira aho ngaho. Yari amaze kugira inkota hejuru y'ishosi ry'umwana. Amubwira ati hagarikira aho ngaho, nabibonye ku nkunda. Icyo nicyo nashakaga kureba. Aburahamu ngo yubura amaso agiye kureba ijwi rivugana nawe, ngo abone intama iziritse mu gihuru hepfo aho ngaho. Barayihambura, hanyuma barayibaga, aba ariyo batambaho igitambo. Iyo ntama nayo iraza iba umucunguzi, icungura Isaka. Ni ikimenyetso nacyo tuzagarukaho mu bimenyetso byabanjirije gucungurwa kwa nyako k'umwana w'umuntu. Aburahamu abagaragarije Imana ko ayikunda, nk'uko Imana nayo yari yaragiye imugaragariza inshuro nyinshi ko imukunda. Kandi njyewe nawe twemera yuko turi abuzukuru ba Aburahamu mu kwizera, kuko Abayisiraheli n'abana ba Aburahamu ku bw'umubiri. Ariko Aburahamu yari yarahawe urubyaro rw'uburyo bubiri. Yari yarahawe urubyaro rungana n'umusenyi wo ku nyanja, ariko ahabwa n'urubyaro rungana n'inyenyeri zo ku ijuru. Umusenyi wo ku nyanja Aburahamu yashoboraga kuwukoraho, ariko inyenyeri zo ku ijuru ntabwo Aburahamu yashoboraga kuzikoraho. Bivuga ngo ni urubyaro atashoboraga kubonesha amaso, ni urubyaro atashoboraga kuzakozaho intoki ze, ni urubyaro rwagombaga kumukomokaho, ariko mu buryo bwo mu ijuru, mu buryo bwo mu mwuka. Urwo rubyaro rwagombaga kumukomokaho mu buryo bwo mu mwuka. Harimo abatubanjirije, ariko harimo n'abatwebwe, kandi urwo rubyaro urwinshi ni urubyaro rw'abanyamahanga. Ngiyi isano yacu na Aburahamu. Yesu ntabwo yigeze aduhuza na Aburahamu, kuko Yesu afitanye isano na Aburahamu, isano y'umubiri. Yesu akomoka mu muryango wo kwa Yuda, ariko ubwo ndavuga kwa nyina, kuko Yesu ni umwana w'umuntu kuri nyina. Ariko nanjye reka mbaza, ko ari umwana w'umuntu kuri nyina, ni umwana wande kuri se? Yesu ni umwana w'umuntu kuri nyina, akaba umwana w'Imana kuri se. Natwe tukaba abana b'abantu mu ivuka ryacu rya mbere, nk'uko Yesu yavutse bwa mbere akabyarwa n'umubiri w'umugore. Natwe tukaba abana b'Imana kuri Data mu kwizera, kuko natwe mu buryo bwo mu mwuka turi abana b'Imana,
ariko se turi abande kuri mama? Mu mwuka nta mama tugira. Dufite ba data na ba mama mu mubiri, ariko mu mwuka tugira data, nta mama tugira. Nk'uko Yesu mu mubiri afite nyina, ariko mu mubiri ntasagira. Isano yacu na Yesu rero duhurira kuri data. Isano yacu na Aburahamu duhurira mu mwuka. Yesu ashimwe cyane. Uru rukundo Imana yakunze Aburahamu ntabwo rwarangiriye kuri Aburahamu, ahubwo uru rukundo rwaraje natwe rutugeraho. Niyo mpamvu Yohana yandika yavuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Abari mu isi ni bande? Abari mu isi uyu munsi ni jyewe nawe, ariko hari n'abandi bari baratubanjirije nabo Imana yari yarakunze, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese. Ntabwo yigeze itoranya, ntabwo yigeze ivuga umuyisiraheli, ntabwo yigeze ivuga umunyamahanga, ntabwo yigeze ivuga uwo mu kihe gihugu, ahubwo yaravuze ngo kugira ngo umwizera wese, aho yaba ari hose, ubwoko yaba aturukamo bwose, umuryango yaba avamo wose, igihugu yaba atuyemo cyose, imyaka yaba afite iyo ari yo yose, ikigero yaba ariho icyo ari cyo cyose, uko yaba asa uko ariko kose, icyo asabwa ni ukumwizera, ngo kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Bivuga ngo iyo umuntu amaze kumwizera, iyo umuntu amaze kumwakira, nawe aba yinjiye muri rwa rukundo, aba yinjiye muri babandi Imana yakunze, aba yemeye kwakira urukundo rw'Imana, kuko Yesu ni urukundo rw'Imana. Niyo mpamvu abandi bavuga ngo izina rye yitwa Rukundo. Ubwe ni urukundo rw'Imana. Mu yandi magambo, Yesu ni ikimenyetso cy'urukundo rw'Imana, kuko biravuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye urukundo rw'Imana nirwo rwatumye itanga umwana wayo. Hanyuma bikavuga ngo nanjye ninyikunda ndaza kwakira wa mwana w'Imana Imana yatanze. Nimara kumwakira, Bibiliya iravuga ngo ntabwo nzaba ngiciriweho iteka, ntabwo nzaba nkirimbutse, ahubwo nzaba mpaye we ubugingo buhoraho. Yesu ashimwe cyane. None se iyo tumaze kumwakira, reka nongere mvugane n'abantu. Ko Imana yakunze abari mu isi bose kandi ikadukunda cyane, igatanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese. Bibiliya ivuze umwizera wese. Harya babandi bo ngo bashinzwe guhagararira abantu ku Mana, ubwo bubasha babukura he? Ko Imana yakunze abari mu isi bose, ikadukunda urukundo rungana, ikaduha ikimenyetso kimwe cy'urukundo rwayo, ari cyo mwana wayo. Babandi barusha abandi ubutoni ku Mana, bamwe ngo basenga cyane akaba ari bo bumvwa, bamwe ngo bafite ubushobozi bwo kugerayo ikababwira hanyuma bakaza bakabwira abandi, hakaba ngo hari n'abandi bashinzwe kwicara bagatega amatwi gusa ubundi bagataha. Icyo bakeneye kumenya ku Mana cyose bakaba bagomba kuza kubaza. Ubwo bubasha babukura hehe? Ese abo bandi bajya kubaza iby'Imana, ninde wabimye uburenganzira bwo kwizera umwana w'Imana ngo bibaheshe kugira uburenganzira bwo kwegera Imana no kugira icyo bibariza Imana? Ndagira ngo mbwire abantu, ubishaka byumve, utabishaka abyihorere, ni uburenganzira bwe. Ngewe naramwakiriye, ngewe ari muri ngewe, ntegereje ko impanda yivuga nkazamukana nayo, kandi impanda iramutse itinze kuvuga gatoya, ntegereje ko iminsi yanjye yo kubaho ishyirwaho iherezo, ngasinzira nk'uko abambanjirije basinziriye, hanyuma ngategereza igihe cy'umuzuko w'abapfuye bamwizera. Icyakora ntabwo nifuza kuzuka njyenyine, nta nubwo nifuza guhindurwa njyenyine. Niyo mpamvu mfashe uyu mwanya wo kugira ngo nongere kuganira nawe. Aya magambo ndabizi ko wayumvishije, aya magambo ndabizi yuko wayasomewe, aya magambo ndabizi ko nawe ubwawe wayisomeye, aya magambo ndabizi ko yigishwa inshuro nyinshi, ariko nifuje nanjye ko twongera kuyaganiraho.
jyewe ntabwo mvugana n'abantu, hoya buri gihe jyewe iyo nganira n'umuntu, ni wowe mvugana nawe, wowe uri kunyumva kano kanya, wowe uzanyumva, ni wowe mvugana nawe, ni wowe Imana yakunze. Kubw'urukundo yagukunze iguha umwana wayo kugira ngo umwizere, hanyuma biguheshe kutarimbuka, ahubwo aguha ubugingo buhoraho. Kumwizera ubwabyo biguhanire n'ubugingo buhoraho, kubera ko kumwizera biguhanira no kumwakira. Kumwakira ukaba wakiriye ubugingo buhoraho, kumwakira ukaba wakiriye Imana muri wowe, kumwakira ukaba wakiriye umwuka w'Imana muri wowe. Yesu ashimwe cyane. None se wowe uvuga ko wamwakiriye, ukaba uvuga ko ari muri wowe, ukaba udashobora kubaza Yesu uri muri wowe, ahubwo ukaba ugomba kujya kubwira abandi ngo bakubarize Yesu uri muri bo, ntabwo mva ko harimo ikibazo? Hakaba hari abantu bari hariya ngo bashinzwe kwigisha abantu ko bagomba kuza bakabasanga, ngo hanyuma ngo akaba ari bo babageza kuri Yesu. Muri iki mbabwire, ubu burozi twaburiye igihe kinini, ibi binyoma babitubeshye igihe kinini. Buri inshingano y'umwigisha wese, inshingano y'umuvugabutumwa wese, inshingano y'umuhanuzi wese, inshingano y'umuntu wese uvuga ko akorera Imana, inshingano ni uguhagarara tugatunga urutoki tukereka abantu Yesu, hanyuma abantu bagahindukira, ababishaka bakamusanga, abatabishaka bagakomeza gahunda zabo. Ariko ibintu byo guhagarara hagati ya Yesu n'abantu, ntawe Yesu yigeze bituma, ntawe Yesu yigeze atuma kujya kuba umuhuza we n'abantu, ngo ahagarare hagati y'abantu na Yesu, hanyuma Yesu ageza kubwire nawe ujye kubwira abantu. Ibyo ngibyo biheruka ku gihe cya Mose. Kandi Mose nawe Imana yaramubwiye ngo agende abwira Abayisiraheli biyuhagire, bamese imyambaro yabo, bitunganye, bitegure, hanyuma ku munsi wa gatatu bazaze bahure n'Uwiteka. Abantu baragenda barabikora, bariyuhagira, bamesa imyenda yabo, baritunganya, barangije baza ku munsi wa gatatu baza guhura n'Uwiteka, ngo ubwiza bw'Uwiteka babubone. Inkuba zikubise, imirabyo irabije, ibishyitsi bibaye, abantu bahinda umushyitsi, bagira ubwoba, baravuga ati Mose we, genda ujye uvugana n'Imana yawe, hanyuma uze utubwire. Ibyo ni ibyo ku gihe cya Mose. Turacyari mu gihe cya Mose. Yemwe mwabatambye mwe, ko urusengero rw'i Yerusalemu rwasenyutse, mutambira he? Yemwe mwabatambye mwe, batambira mu rusengero rutagira hera, ntirugira hera hahera. Yemwe mwabatambye mwe, batambira mu rusengero rutagira isanduku y'isezerano, mutambira he? Mutambi biki? Igihe mumaze mubeshya abantu, ntabwo mwebwe ubwanyu mubona ko gihagije? Ese mwebwe ntabwo mufite agahinda k'ubugingo bwanyu? Erega namwe Yesu yarabapfiriye. Yemwe batambyi, nta nubwo muri abatambyi, yemwe abiyita abatambyi, yemwe bashumba batari abashumba ahubwo b'ibirura, mwakwibutse ko namwe uwo mwambaro w'ubururu ari uwo mwiyambitse, mukawiyambura, mukakira Yesu, namwe akabacungura. Ko impanda igiye kuvuga, ese mujya mutekereza ku bugingo bwanyu? Ndabwira biyita abashumba, ndabwira biyita abapasiteri, reka mbabwize ukuri, mwigize amasiha rusahuza, mwigize ibisambo byo ku ngufu, mwigize abanyabinyoma ku gahato, mubwiriza ubutumwa bw'ibinyoma, mubeshya abantu mubishaka. Ubu hari abaza kuvuga ngo natukanye cyangwa se navuze. Reka mbabwire, iyo abantu bahagarara bakavuga ngo bazanye amazi ngo yo mu nyanja y'urupfu, ngo hanyuma ngo bazana ngo n'amazi yo mu kidendezi cy'i Betisayida, ngo bazana ngo n'amazi yo mu ruzi rwa Yorodani, ngo hanyuma ngo ayo mazi abantu nibaze bayagure, ngo hanyuma ngo bajye kuyanywa, ubundi ngo bahabwe umugisha. Iyo nyigisho ninde utarayumva? Ni bangahe batayumvishe? Si idini ry'inyamirambo? Iyo umuntu ahagurutse akavuga ngo yazanye ngo umukungugu wo muri Isiraheli, ngo hanyuma uwo mukungugu ngo uvanga ngo n'umukungugu wo mu Rwanda, ngo hanyuma ngo yubaka igikuta cy'amaganya. Mu nkuru mwasomye muri Bibiliya, hari ahantu na hamwe mwigeze mubona
abayisiraheli bubaka igikuta cy'amaganya. Igikuta cy'amaganya bafite ntabwo ari bo bacyubatse, bakiganyiraho bakakiriraho kubera ko ni igikuta cyasigaye ku rusengero rwabo rwasenyutse. Bubatse urusengero, ntabwo bubatse igikuta cy'amaganya. Kandi n'urwo rusengero bari barubatse ntabwo bari bararwubakiye amaganya, ahubwo bahora bajya kuganyira kuri icyo gikuta cyasigaye, baganyira Imana kubw'urusengero rwabo rwasenyutse, kugira ngo barebe ko Imana yakongera kurububakira. Ariko abigisha b'ibinyoma bo bakaza bakababwira ngo babubakiye ngo igikuta cy'amaganya, ngo hanyuma umuntu wese uzajya ujya kukiganyiraho ngo azajya yumva. Ntabwo Imana iba mu bikuta. Ntabwo kugira ngo Imana itwumve ari uko tugomba kubanza kujya gutakira ku bikuta ngo byubatswe n'umucanga ngo wavuye muri Isiraheli uvanze n'umucanga wo mu Rwanda. Twebwe turi abana ba Aburahamu mu buryo bwo mu mwuka. Yesu yabivuze neza bibwira umusamariyakazi, aramubwira ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo abantu basenga data batazaba bakimusengera hano kuri uyu musozi. Yabivugiraga hejuru y'iriba rya Yakobo i Samariya. Aravuga ati kandi icyo gihe kije abasenga data ntabwo bizaba ari ngombwa ko bajya kumusengera i Yerusalemu. Aravuga ngo ahubwo abasenga data ni abazaba bamusengera mu mwuka no mu kuri. Aravuga ngo kandi abo ngabo nibo data ashaka ko bamusenga. None se icyo gikuta cyubatse mu mwuka? None se icyo gikuta ubona byibuzaho iyo aza kuvuga ngo icyo gikuta cyubatse mu mwuka no mu kuri? Ariko ikibazo mu mwuka ntabwo hagaragara, mu kuri ntabwo hagaragara, kuko mu mwuka ni muri Kristo, no mu kuri ni muri Kristo. Yemwe bantu bajya gusengera kuri kiriya gikuta cyubatse ku Kicukiro, murarira ya ndongo, muraruhira ubusa, ndababwiza ukuri. Nimuhindure, nimuve inyuma y'inyigisho z'ibinyoma, nimuve inyuma y'ubuhanuzi bw'ibinyoma. Ni inyigisho n'ubuhanuzi byo kubarya imitsi, kandi ni ibinyoma bigiye kubarimbuza. Umuntu nakubwira ati twubaka urusengero kugira ngo tujye tubona aho twugama izuba igihe turimo turaganira ijambo ry'Imana. Umuntu nakubwira ati reka twubaka urusengero kugira ngo tujye tubona aho twugama imvura igihe turi kuganira ijambo ry'Imana. Nabyumva, bifite ishingiro, kuko igihe tugezemo ntabwo ari igihe cyo kwicara munsi y'ibiti. Ariko umuntu ukubwira ngo mwubake urusengero ngo hanyuma ngo Imana izuruturemo, iyo nyigisho irapfuye. Kuko niba Imana ikeneye urusengero, ntabwo yagombye kuba imaze imyaka irenga 2000 itari yongera gusana urusengero rw'i Yerusalemu. Kuko n'urwa mbere niyo yari yarutashye, n'ihema ry'ubonaniro niyo yari yaryubakishije mu butayu. Ni nayo yashimiye Dawidi igitekerezo kizagiza cyo kubaka urusengero. Ni nayo yamubwiye ko umuhungu we ari we uzayubakira inzu, kandi ubwo Salomo yari amaze kuyuzuza, Uwiteka Imana yaraje itaha iyo nzu. Biragaragara, biramenyekana. Kuki urwo rusengero rw'i Yerusalemu uyu munsi Imana itarusana? Ese byarayinaniye? Nuko itabishoboye? Nuko urukundo rwayo ku Bayisiraheli rwarangiye? Ndatekereza ko atari ukuri. Kubw'izo mpamvu rero, niba Imana idasana urusengero rw'i Yerusalemu, njyewe nawe dukwiriye gufatanyiriza hamwe gusoma amagambo muri Yesaya 66 avuga ngo ijuru ni intebe yanjye nicaraho, isi ikaba intebe y'ibirenge byanjye. Mbese muzanyubakira nzu ki? Aho nzaruhukira ni hehe? Icyakora ngo uwo yishimira ni umukene ufite umutima umenetse, agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryayo. Kugeza ubu ndumva nta rusengero rurimo. Ntabwo ndwanyije urusengero mu mbabarire, ahubwo ndwanyije amazina n'inyito n'ibimenyetso baha ibyo bintu byitwa insengero. Niba ari ahantu ho kugama izuba tuganira ijambo ry'Imana, akaba ari ahantu ho kugama imvura tuganira ijambo ry'Imana, ni ukuri nta kibazo. Twari turi ku rukundo, twari tumaze kubona urukundo Imana yakunze abari mu isi, tubona urukundo Imana yakunze Aburahamu, tubona n'urukundo Aburahamu yakunze Imana.
tubonye urukundo Imana yakunze abari mu isi barimo jyewe nawe. Uyu munsi rero natwe Imana iratubaza ikibazo nk'icyo yabajije Aburahamu. Iratubwira ngo none se ko nabakunze nkabaha umwana wanjye w'ikinege ngo azabacungure, ese mwebwe murankunda? Reka mbibutse ko icyo kibazo ntabwo ari njyewe ugihimbye, ahubwo icyo kibazo Yesu yakibajije Petero. Aramubaza ati Simoni wa Yona, urankunda? Akimubaza gatatu. Icyo ni ikibazo Yesu ari kukubaza. Arakubaza ngo mbese nawe urankunda? None se ko Imana yakunze abari mu isi ikabaha umwana wayo, wowe iyo uyikunze uyiha iki? Yesu avugana n'abigishwa n'intumwa yarababwiye ngo ingunzu zifite imyobo, inyoni nazo zikagira ibyari. Avuga ngo ariko umwana w'umuntu ntabwo afite aho arambika umusaya. Ariko ikindi gihe arongera aravuga ngo ari ku rugi arakomanga, ngo numukingurira zinjira iwawe musangire. Bivuga ngo Yesu ntabwo ashaka igihiriri, ahubwo Yesu ni wowe ubwawe ashaka. Arashaka kumuha umutima wawe, arashaka kumuha ubuzima bwawe, arashaka kumuha ubwenge bwawe, arashaka kumuha ibitekerezo byawe, arashaka kumwiha wowe ubwawe, arashaka kumuha umubiri wawe akawutuzamo umwuka we. Umubiri wawe ukamukorera, ariko atari umubiri wawe uri gukora, ahubwo ari umwuka we uri gukorera mu mubiri wawe. None se kumaze imyaka myinshi uvuga ko wamwakiriye, ese koko umwuka we waba ugukoreramo? Yaravuze ngo umuntu nankunda ankurikire. Ntabwo ari jyewe, ahubwo niwe bivugaga ngo umuntu namukunda amukurikire. Aravuga ngo namukurikira amukorere. Aravuga ngo kandi umuntu namukorera data azamuha icyubahiro. Aravuga ngo kandi we na data bazaza aho turi maze babane natwe. Haleluya. Rero mwene data nshuti yanjye, ni wowe Yesu ashaka. Ni wowe ashaka kumukunda, kuko ni nawe yakunze. Nubwo biri tubwira ngo yakunze abari mu isi cyane, ariko ntabwo aya magambo areba abari mu isi bose, ahubwo aya magambo ni wowe areba. Umunsi iri jambo ryangezeho numvisha ari jyewe rireba. Ndahindukira, mpindura ibitekerezo, mpindura imigambi, mpindura inzira, nemera kumuha ubugingo bwanjye. Cyangwa se reka nkoresha andi magambo, ntabwo ari ubugingo bwanjye namuha, ahubwo nemeye kumuha urupfu rwanjye, kuko nta bugingo nagiraga. Ubugingo ni ubuhoraho, kandi ubugingo niwe bugingo buhoraho. Yewe yansabye kumuha urupfu rwanjye, ararupfa, hanyuma we ampa ubugingo bwe ngo bumbemo, ampa ubugingo bwe ngo bunturemo, ampa ubugingo bwe ngo bunkoreremo, ampa ubugingo bwe ngo bungenderemo. Imana yakunze abari mu isi itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Kandi ngo ntabwo yamutanze kugira ngo aze gucira abari mu isi uhiteka, ahubwo yaramutanze kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Imana yakunze abari mu isi. None se wowe kuri mu isi nawe urayikunda? Ndongera gusubira muri cya kibazo. Niba uyikunda wayihaye iki? Dore ikigushakaho. Irashaka kuyiha ubwenge bwawe, irashaka kuyiha ibitekerezo byawe, irashaka kuyiha umubiri wawe, irashaka kuyiha uyiha wowe ubwawe, ukayihana n'ibikugize byose, ukemera guhinduka, ukemera kwigira kuri Kristo. Bibiliya ivuga ngo kuko ari umugwaneza kandi yoroheje mu mutima, tumwigireho, tukamwigiraho. Ingeso zacu zigahinduka nk'izi. Ni ukuvuga ngo turatandukana n'ingeso za kera, turatandukana n'ingeso za kamere, turatandukana n'imirimo ya kamere ya kera. Kamere z'iwacu, kamere dukomora kwa ba data, kamere dukomora kwa ba sogokuru, kamere dukomora kwa ba sogokuruza. Za zindi
mu maganya Yeremiya ibice 5 havuga ngo ba data bakoze ibyaha kandi ntibakiriho, ngo none twebwe twikoreye ibicumuro byabo. Yesu yazanywe no kugira ngo adutandukanye n'ibicumuro bya ba data. Yesu yazanywe no kugira ngo adutandukanye n'ingaruka z'ibyaha n'ibicumuro bya ba data. Hari ibyaha twebwe ubwacu twakoze, ariko hari n'ibicumuro bya ba data ari byo muzi w'ibyaha dukora uyu munsi. Reka mbabwire, dukureho cya kintu cyo kuvuga ngo Yesu nawe arabizi ko turi abanyantege nkeya. Niyo mpamvu yatanze umwuka w'imbaraga, kugira ngo uyu mwuka w'imbaraga uze usimburize intege nkeya za muntu abantu bahora bavuga, bahora birata. Umuntu rwose nyine Yesu nawe arabizi ko turi abanyantege nkeya. Nicyo cyatumye yohereza umwuka we. Aravuga ngo kandi muzahabwa imbaraga uyu mwuka nabamanukira. Rero niba yarohereje umwuka kugira ngo duhabwe imbaraga, hanyuma tukaba tukivuga ngo nawe arabizi ko turi abanyantege nke, igituma turi abanyantege nke nuko uyu mwuka tutigeze tuwakira. Ariko uwakiriye uyu mwuka yasohotse mu ntege nkeya, ahubwo yinjira mu mbaraga z'umwuka we, arizo mbaraga z'umwuka wa Kristo, ari wo mwuka w'Imana, ari wo mwuka w'ubugingo. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ngiye gusoza, ahubwo reka mbe ncumbikiye aha ngaha. Tuzakomeza n'ubutaha. Ni inyigisho natangiye, kandi nibwira ko uko Umwami Imana azanshoboza ntabwo nzazihagarika, ahubwo uko nzajya mbishobora nzajya ngerageza kubasangiza icyo Umwami Imana yampaye kugira ngo dusangire. Umwami Yesu abaho umugisha, kandi Umwami Yesu abagirire neza. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, wowe wakunze abari mu isi twese, ukaduha umwana wawe w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo umwizeye wese agahabwa ubugingo buhoraho. Ndasengera abantu bose bazumva iri jambo. Ndasengera abantu barisomye ntibagire icyo barikuramo mu bihe byatambutse. Ndasengera abantu bifuza kukwakira, ariko bagahora bagorwa, batazi inzira banyuramo ngo bakwakire. Ndasengera imitima yose, ndasengera imitima y'abantu, ndasengera ubugingo bw'abantu, ndasengera umwuka w'abantu, ndasengera imibiri y'abantu bawe. Ndabasengera mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo kugirirwa neza nawe bibane nabo. Umucyo wawe uvire mu mitima yabo, imitima yabo icanwemo inzara n'inyota, imitima yabo yinjirwemo n'agahinda ko kubabazwa n'igihe cyo kubaho kwabo cyatakaye gipfuye ubusa. Hanyuma bafata ingamba zo kukwemera no kukwakira mu mitima yabo. Ubuzima bwabo buhinduke, ubuzima bwabo buhindurwe n'imiburo y'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rigira umwanya mu buzima bwabo, umwuka wawe abona aho atura muri bo, hanyuma abagenderemo, abakoreremo. Ubugingo bwawe aba ari bwo bubabamo, nk'uko bundimo, nk'uko buri muri bene data bandi bakwakiriye. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.